Tereza aranze abaye ikibazo mu rugo kwa Kiramani. Papa Kiramani akomeje guta umutwe. Ese mama Kiramani we arabyakira ute kabona umugabo ari kumusuka kandi bari kumwe? So guys, muhaye ikaze no kuri Venke Empire, kandi niba warakoze subscribe hano kuri Venke Empire, murabizi ko iyi niyo channel yonyine ikugezaho utuntu tw'ubwenge, ndetse behind the scenes zose zibanga ushobora kuzibariza hano. So guys, turabizi ko papa Kiramani ari mu mugambi mubi wo gushakisha Tereza, kandi turabizi ko azaruhuka amubonye, ariko yakomeje guta umutwe birenze urugero. Ese mama Kiramani we bino bintu arabyakira ute? Ese arazibara azerekeza he kabona umugabo we akomeje kumusiga kandi bicaranye? So guys, murabizi ko tubakunda cyane, niyo mpamvu tuba turi hano ngo tube tuganira kuri episode ziraza gusohoka. So guys, ese wowe wumva muri episode ikurikira twakuzaniramo iki? Ese wowe iyo urebye papa Kiramani, ushaka ko azahura na Tereza muri episode ya kangahe? Ibitekerezo ni ibyawe, kandi murabizi ko tubakunda, niyo mpamvu tuba turi hano ngo tube tubagezaho ibikorwa byose by'ibanga, ndetse na behind the scenes zose za filime yacu Ibanga. So guys, mama Kiramani we akomeje kujya mu gihirahiro, akomeje kubona umugabo we ari kujya mu bibazo byatazi n'ibyo ari byo. Ese papa Kiramani azagera ahatobore abwire umugore we icyamubayeho, cyangwa se azakomezanya amabanga ge kugeza igihe azabonera Tereza? Ese Tereza we namara kumenya ko papa Kiramani ari kumushakisha, bizagenda ute? Ese mubona ko filime yacu Ibanga iri kugana he? Ese wowe iyo urebye filime yacu Ibanga ukabona papa Kiramani nazaza kubona Tereza, murabona azabigenza ute? Ese azamugirira nabi nk'ukuntu babisezeranyije, cyangwa se azamubabarira amugira inama yo kumuvira ku muhungu? So guys, natwe ntituba tubizi, namwe muze mutegereza filime, hari igihe muzajya kubona mubone mubibonyemo. Ese wowe iyo utekereje filime yacu Ibanga uyibona ute? Ese filime yacu Ibanga ubona atari yo filime ya mbere muri uru Rwanda? So guys, igitekerezo ni icyawe. Nimba ukunda filime yacu Ibanga, watera comment hasi ukatubwira nimba uyikunda cyangwa se niba utayikunda, nabyo tukabimenya, tukagira utuntu twongeramo twatuma uyikunda. So guys, wowe iyo utekereje ko twaherutse Kiramani agiye gusaba kwa Queen, byarangiye ute? So guys, muze mutegereza filime yacu Ibanga, kandi turabizi ko mudukunda, niyo mpamvu natwe tuba turi hano ngo tubageze ibikorwa byose bya filime yacu Ibanga. Kandi muri abantu b'intwari ku muntu wese wahisemo kuba warakurikiranye Venkeyi, ibikorwa byose bica kuri iyi channel ndetse na behind the scenes zose za filime yacu Ibanga. Ndamushimira wahisemo neza, kandi nimba waranakoze subscribe hano kuri Venke Empire, ndagushimira umuntu w'intwari. So guys, twigarukiye hano mu cyaro, Ive we akomeje guta umutwe kuri Nyambo kandi atamukunda, kandi turabizi ko na Dete akomeje kuyobya Niyori. Ese we iyo urebye filime yacu Ibanga ukayireba, niba ukunda Ibanga ndetse ukaba nta na episode n'imwe ijya igucika, ndetse ukaba wanakurikiranye behind the scenes zose zica kuri filime yacu Ibanga, ndetse ziba zica kuri hano kuri Venke Empire, ukaba warazikurikiranye zose uko zakabaye, ubona filime yacu Ibanga ibintu birimo ubisobanukiwe? Ese ni ikihe kintu kiba muri filime yacu Ibanga utabusobanukiwe neza ngo nzakigusobanuriye? So guys, igitekerezo aba ari icyawe, kandi murabizi ko tubakunda cyane, niyo mpamvu tuba turi hano ngo tubageze ibikorwa byose bya filime yacu Ibanga. Kandi niba uri umunyamuryango wa Miss Nyambo, ndetse ukaba uri umunyamuryango wa filime yacu Ibanga, ndetse ukaba waranakoze subscribe hano kuri Venke Empire, ndagushimira wahisemo neza, kandi uri umuntu w'intwari kuba warakoze subscribe hano kuri Venke Empire. So guys, ese wowe utekereje ko Kiramani ari umuhungu wawe kandi waramuguze, uri umubyeyi, ugatekereza ko Kiramani ari umuhungu wawe kandi umugabo wawe yaramuguze, hakaza umukecuru uri kumushakisha, wowe umaze kubimenya ko uwo muhungu atari uwawe, wabyakira ute? Ese wemera uwo mubyeyi akajyana umwana we, cyangwa se nawe warwana intambara? So guys, igitekerezo ni icyawe, kandi niba ukunda Ibanga ndagushimiye, kandi niba warakoze subscribe no kuri Venke Empire ndagushimira, uyu ni umuntu w'intwari wahisemo neza, warakoze.